tayari rayon stadi akubise yuzuye hano ni kurande rwa rayon murabona kabisa abareyo bose bamaze kwagera basa neza iyi ntayindi match rero nguko mubibona ni match igiye guhuza Rayon Sports na APR kuri Super Coupe umukino cyangwa se igikombe kiruta ibindi hano ubona kabisa ni uburyo he rebengo biri buzuko cyagenda bite turimo rero turabereka stade n'ubwa mbere stade mu masaha y'isasta ikubise ikuzura mu mateka yaranze shampiyona y'u Rwanda mu gihe match ibura amasaha atatu ngo itangire n'ubwa mbere rero match ikubise stade ikuzura murabona hano turenze mu gace kabarayo hano turenze ku gace kabarayo na hano turenze ku gace kabarayo taya hano twinjiye ku gace cy'ikipe ya APR FC abafana ikipe ya APR ubona ubwitabire bwo kwinjira bwo ni bwinshi cyane ni bwinshi cyane ubwitabire bwo ni bwinshi cyane ngubwira ngo stade iruzuye imbyino ku ruhande rw'ikipe ya APR ubona kabisa nababwiye ko ku muntu wakoze subscribe wenyine ariwe uri buze kubona live uri buze kubona umupira wose uko wakabaye umuntu wenyine wakoze subscribe kuri iyi channel niwe uri buze kubona match yose time by time No, no, no.